umuhanzi Rukundo Christian wamamaye nka Krisizi arutse gupfusha umubyeyi w'umubyara uzwi nka Muzirankoni Esther wari mama w'umubyara. Uyu mubyeyi yitabye Imana kuwa gatanu tariki ya 13 Kamena umwaka wa 2025 aguye mu bitaro bya Nyarugenge. Yashyinguwe rero kuri uyu munsi mu irimbi ry'abayisilamu i Nyamirambo. Kuri iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2025 abana be, abo mu muryango we, inshuti n'abavandimwe, abahanzi bose mu ngeri zinyuranye bahuriye kuri Chris Hotel ku Ruyenzi mu muhango wo gusoza ikiriyo cy'umubyeyi wa Krisizi. Umwe mu babyeyi babangiye kinene n'uyu mubyeyi wa Krisizi mu buhamya bwe yumvikanishije ko yabuze inshuti magara mu buzima bwe. Yabwiye abana be ko uzamubera umwana mwiza bazabana mu mahoro nk'uko byari bimeze we na mama wabo, aho yagize ati muzambabarire mugire umutima w'urukundo nk'uwo mama wanyu yagiraga. Yavuze ko mbere y'uko mama wa Krisizi yitaba Imana yamuhamagaye amubwira ko akumbuye kongera kurarana ku buriri bumwe nawe. Yavuze ko icyo gihe yabyemeye aramusura ndetse yari ari kumwe n'umwuzukuru we witwa Isimbi. Ati twaricaye turaganira, mubajije impamvu yabihisemo yambwiye ko yumvisha umutima ubimuhata. Ngo byageze saa 6 z'ijoro aricura, baraganira bageza saa 9 z'ijoro. Yavuze ko nyuma y'iminsi 2 yamuvugishije ubwo yari gacurabwenge amubwira ko atameze neza, yumva arwaye ashaka kujya kwa muganga. Umubyeyi avuga ko mama wa Krisizi yitabye Imana mu gihe yari yuriye moto agiye kumugemurira. Ati nababajwe nuko yitabye Imana aribwo nari ngiye kumugemurira. Yavuze ko umuhungu we ari wamumenyesheje inkuru y'uko mama wa Krisizi yitabye Imana. Yavuze ko telefone ye yahise yikubita hasi, aramigwa n'umusirikare waje aramwihanganisha amubwira gukomera. Asoza yagize ati mbuze inshuti y'inkoramutima, Imana imwakire mu bayo, agiye tukimukeneye ariko Imana yamukunze kuturusha, uzambanira nzamubanira. Umwe mu muryango wa Krisizi yavuze ko mbere y'uko umubyeyi we yitaba Imana yasize ababwiye ko umuhungu we ari we yasigiye inshingano zo kuba umukuru w'umuryango. Ati mbere y'uko agenda yarabitubwiye, ati uwo nzasigira inkoni y'ubushumba n'uyu mugabo Krisizi. Mu ijambo ry'iminota 2 Krisizi wagizwe umukuru w'umuryango agaruka ku mubyeyi we. Yavuze ati mbuze inshuti y'ubuzima bwanjye, mbuze byose mu buzima. Yavuze ko yari inshuti ye n'umubyeyi we mu buryo bukomeye kandi azahora azirikana ibyo yamukoreye. Yashimiye umuryango wa Isilamu mu Rwanda wamutabaye muri ibi bihe ndetse n'abahanzi bagenzi be. Ashimaho ku ruhande rwa nyina ndetse naho ku ruhande rwa se n'abandi bamutabaye. Krisizi kandi yavuze ko hari byinshi yanyuranyemo n'umubyeyi we. Yabwiye ababanye n'umubyeyi we ko icyizere bamugiraga bakwiye no kukigirira abana be kuko nabo ngo batazigera babatenguha. Ati tubuze mbuze inshuti yanjye y'ubuzima, mbuze byose mu buzima. Buri wese azi icyo mama we abavuze. Yavuze ko umubyeyi we yamwigiyeho byinshi. Ati ntabwo nzabatenguha, murakoze cyane. Reka nawe nsoze nihanganisha Krisizi nyuma yo kubura umubyeyi we umubyara. Gusa nkwibutsa ko iyo ari Kora Media, niba utarakanda subscribe ikore nonaha kugira ngo tuzacikanwa n'ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi.